Icyigisho gifite insanganyamatsiko itubwira ibyo kwirinda nyakuri, nabyo birumvikana ko ari ingenzi kandi ni inyigisho ya Bibiliya, ntabwo ari inyigisho y'impimbano y'umwana w'umuntu, ahubwo ni inyigisho ya Bibiliya. Kwirinda nyakuri. Ubwo turabibona nyine tusoma ibitabo bitandukanye, hanyuma noneho tuze kureba na bimwe mu bijyanye n'ibyo twakora kugira ngo abantu birinde bikingira indwara, ariko no kwirinda nyakuri nabyo tukabimenya, kuko ubwo ngubu birumvikana ko hariho kwirinda ariko nanone guciye ku ruhande rw'amahame ya Bibiliya. Twereho turigana ingingo itubwira kwirinda nyakuri. Ndagira ngo icyigisho cyacu tugitangirire mu byanditswe byera muri Bibiliya. Turasoma urwa kabiri rwa Petero, igice ni cya mbere. Turagira imirongo dusomamo. Rwa kabiri rwa Petero, igice cya mbere, turahera ku murongo wa gatanu, turaza kumanuka turagera ku murongo wa cumi na kabiri. Reka tuhasome twihuta, turagira amagambo dukuramo. Urwa kabiri rwa Petero, hano baravuze ngo ibyo aba ari byo bituma mugira umwete wose. Uyu mwete urasabwa cyane, ntarakomeza, kuko nk'igiye mu gitabo cyitwa An Esprit Positif, nabyo biriya bintu byo kugira umwete ni kimwe mu bintu umuntu ajya asabwa gukora kugira ngo yikingire indwara zo mu bwenge. Izi ndwara zikunda gufatira mu bwenge, zigatuma ibitekerezo by'abantu biyoba, zo bita maladie mentale. Izi ndwara rero zo mu ntekerezo, kimwe mu byo wakora kugira ngo wirinde ngo ni ukukunda kugira umwete muri byose. Hano rero baravuze ngo ibyo aba ari byo bituma mugira umwete wose. Kwizera mukongereho ingeso nziza, ingeso nziza mukozongereho kumenya, kumenya mukongereho kwirinda, kwirinda mukongereho kwihangana, kwihangana mukongereho kubaha Imana, kubaha Imana mukongereho gukunda bene data, gukunda bene data mukongereho urukundo. Nta busesenguro bwinshi ndashyira kuri aya magambo. Icyo nashakamo ni ririya jambo riri ku murongo wa gatandatu, aho bavuze ngo kumenya mukongereho kwirinda, hanyuma kwirinda mukongereho kwihangana. Gusa iyo umuntu asesenguye nyine abona impamvu Bibiliya ikurikiranya izi ngingo zitandukanye zigize icyo bita urwego rwa Petero, ubwo baravuze ngo icyibanze ni ukwizera. Noneho uko kwizera iyo umaze kukugira, niko kugufasha kugera ku ngeso nziza, kuko ingeso nziza uzihabwa no guhindurwa n'ijambo ry'Imana, nk'uko tubisaba muri Yohani igice cya 17 umurongo wa 17 handitse ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Hanyuma noneho izo ngeso zikwiriye abera, umuntu aziheshwa n'uko afite kwizera nyakuri. Iyo ugize kwizera kw'ibinyoma kukwigisha nyine kwishushanya mu by'idini, ukagira kwizera k'umuhango, ukagira gukiranuka k'umuhango, cyangwa se gukiranuka umuntu yihangira, abantu bihangira. Ariko hano baravuze ngo kwizera nyakuri iyo ugufite kukugeza ku ngeso nziza, maze baravuze ngo ingeso nziza muzongereho kumenya. Ubumenyi nabwo burakenewe, ubumenyi nyakuri butandukanye n'ubwenge, kuko ubwenge nyakuri ni ukubaha Imana, hakaboneka noneho n'ubumenyi. Ubumenyi rero mu Gifaransa nibyo bita science, cyangwa science mu Cyongereza. Ubu bumenyi nibwo butuma dusobanukirwa ibintu mu buryo bunyuranye, kuko niba wenda mu byo turaza kwiga imbere gato, niba bakubwiye ngo ibinyampeke ngo wenda bifasha ubwonko, burya biba bishingiye ku bumenyi ubushakashatsi bwakozwe, abashakashatsi bakagera ku bumenyi bakavumbura ko burya mu binyampeke harimo vitamini B zigafasha ubwonko, babona abashakashatsi. Ibyo rero ubwo ni ubumenyi. Hano rero baravuze ngo no kumenya nabwo ni ingenzi. Noneho ngo kumenya ku murongo wa gatandatu mukongereho kwirinda. Ubwo iyo umuntu amaze kugira ubumenyi nibwo agira kwirinda nyakuri, kuko uramutse wishoye mu muhanda wo kwirinda ariko ari nta bumenyi ufite, urahomboka ugakora ibintu bitari byo, kuko kwirinda kutagira ubumenyi kukugusha mu bwaka, ndetse kukaba kwakugusha no mu bindi bintu bishobora kugukururira akaga. Kuko muri uko kwirinda ugomba kuba usobanukiwe buri kintu cyose n'akamaro kacyo, ndetse n'ubukungu icyo kintu gifite. Niba ari amazi mu kuyanywa, mu rwego rwo kwirinda ugomba kuba usobanukiwe n'impamvu anyobwa, ntabwo ari ugupfa kunywa gusa. Ndetse iyo udabifitemo ubumenyi, haragera ucya ukumva ari kukubwira ngo njyewe ngo mu gitondo iyo mbyutse ngo njya nywa litiro eshatu, akumva ari ibintu ari igamba nk'ubutwari, nawe ntazi ko ari konona umubiri we. Izo litiro eshatu rwose pe uba wabyishe, ntabwo wabyuka ngo unywe litiro eshatu, utuma ushobora guhungabanya imikorere y'umubiri wawe, kuko amaraso yawe ahinduka, wenda reka tubivuge muri iyi mvugo tuvuga ngo ahinduka amazi, ntabwo aba yabaye amazi ariko aba yabaye diriwe. Ni ukuvuga ngo ubuya ufunguye amaraso yawe ku rwego ruhagije,
maze bikagenda bigaca intege ubwenge bwawe, bigaca intege intekerezo zawe, bigaca intege umubiri wawe wose muri rusange, kuko amaraso yawe wayashyizemo amazi menshi arenze urugero. Ubwo ni ukuvuga ngo wihaye gushyira mu bikorwa ibyo kwirinda, ari kubikora nta bumenyi ufite. Mu gihe wagomba gufata ibirahuri bibiri by'amazi, niba uri mu kirere kiringaniye, ariko niba uri mu kirere gishyuha cyangwa niba uri mu bihe by'impeshyi, ukaba wakuba kabiri ugafata ibirahuri bine gusa, ubwo ni ukuvuga nka litiro wenda imwe. Igihe uri mu kirere gishyushye cyane, ubwo wenda nk'inangaye iwacu turavuga ngo hari ibirere bishyuha, nk'abari hariya epfo muri Vunga muri kiriya kibaya bazi ngo bari mu kirere gishyuha. Iyo ugeze i Kigali ngo i Kigali harashyuha, ngo Gisenyi harashyuha. Ariko iyo utembere muri ibi bihugu bidukikije ukagera nk'i Bujumbura hariya mu mujyi, mu murwa mukuru w'u Burundi, cyangwa Dar es Salaam muri Tanzania, ntabwo wazongera kuvuga ko mu Rwanda hashyuha. Mu Rwanda nta hantu hashyuha habaho, ni imberabyombi niko nabivuga. Ariko iyo ugeze muri ibyo birere nka za Bujumbura cyangwa se Dar es Salaam, nta hantu ushobora kwiyuhagira inshuro nk'eshatu ku munsi, kandi ukajya uva mu mazi uri kubira ibyuya bitewe n'ubushyuhe nanone. Ngo rero murumva ko ikirere cyacu ni imberabyombi. Gusa iyo uri muri ibyo birere bishyuha bityo rero, uba ushobora gukuba kabiri cya gipimo cy'amazi, ukaba wanywa wenda litiro y'amazi mu gitondo, wenda no kumanywa, hanyuma nimugoroba ukagabanya kugira ngo bitaza kugutera kwihagarika cyane nijoro, nabyo bikagukururira ingaruka ku mikorere ya prostate ku bagabo, cyangwa se ibyo bita gucika feri ku badamu cyangwa se abana nabo, bikababuza gusinzira neza. Ni ukuvuga kwihagarika cyane nijoro bikamubuza gusinzira ibitotsi byimbitse, maze noneho bigatuma ubwonko bwe budakura neza, n'igikuriro ku mubiri wose nacyo kigagabanuka. Rero biba bisaba kugira ubumenyi buhagije kugira ngo ubone gushyira mu bikorwa amahame yo kwirinda. Hanyuma noneho rero ku murongo wa gatandatu hariya mu rwa kabiri rwa Petero mu gice cya mbere, niho dusomye rero baratubwiye neza ku murongo wa gatandatu ngo kumenya mukongereho kwirinda, hanyuma noneho rero kwirinda mukongereho kwihangana n'ibindi nk'uko twabisomye, ntabwo ndaza kongera kubisubiramo. Noneho dusimbukire ku murongo ukurikiyeho, ririya jambo nababwiye ngo turaza kurigarukaho ari nabyo turi kwiga nyine kwirindanya. Kuri murongo wa karindwi rero banawuvuzeho, hanyuma noneho dusimbukiye kwa munani, baravuga ngo kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo. Ni ukuvuga biriya tumaze gusoma hejuru byose biranga umuntu w'umukristo muzima. Ibi bintu rero baravuze ngo nibiba muri mwe bikabagwiriramo, bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Ibi ni byo umuntu ubizi neza akaba bisobanukiwe mu buryo bwimbitse, atari mu buryo bw'umuhango, atari mu kwishushanya, ukaba neza ubisobanukiwe mu buryo bwimbitse, ngo bikagwira muri wowe, ngo bizatuma utaba umunyabute cyangwa ngo ube ingumba ku birebana no kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Uramusobanukirwa ukamumenya bitewe na biriya bintu biri muri wowe. Ngo kandi rero, ubwo ndi ku murongo wa cyenda, kandi rero utagira ibyo aba ari impumyi ireba ibiri hafi gusa, akibagirwa yuko yejejweho ibyaha bye bya kera. Umuntu utagira biriya twasomye muri Petero ibyanditswe byera, ijuru rimufata nk'impumyi iri mu isi. Rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere ngeze ku murongo wa cyenda. Kandi rero utagira ibyo aba ari impumyi ireba ibiri hafi gusa, akibagirwa yuko yejejweho ibyaha bye bya kera. Ibyaha twabyejejweho na Yesu Kristo Karuvari ku musaraba. Ubwo bisobanuye ngo umuntu utagira biriya twasomye nyine hejuru ku murongo wa gatanu n'uwa gatandatu n'uwa karindwi, rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere, baravuze ngo utagira biriya bintu twasomye hariya, ngo Satani amwibagiza vuba ko Kristo yamupfiriye. Ntabwo ajya azirikana igitambo cya Yesu cy'i Karuvari ngo yibagirwa ko yejejweho ibyaha bye bya kera. Uwatwejejeho ibyaha ni Yesu ubwo yaneshaga Satani Karuvari. Ubwo rero umuntu ntabwo, iyo atagwiri biriya bintu bitagwiriye muri wowe, ujya wibagirwa vuba kandi mu buryo bworoshye ko Kristo yagupfiriye, ukibagirwa igitambo cya Yesu. Mu yandi magambo, ryahame rikomeye cyane ryo gutsindishizwa n'umuntu kubwo kwizera, ari naryo rigize umutima w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu, rihora rigucika rikagusobaga hato na hato bitewe n'uko utazirikanye biriya bintu twasomye hariya hejuru ku murongo wa cumi. Rero akavuga ngo nicyo gituma bene data mukwiriye kurushaho kugira umwete wo gukomeza guhamagarwa no gutoranywa kwanyu, kuko nimukora ibyo ntabwo muzasitara na hato, ahubwo bizabaha rwose kwinjira mu bwami butazahanguka bwa Yesu Kristo ariwe mwami wacu n'umukiza wacu. Nicyo gituma nange iminsi yose ntazagira ubwo nirengagiza kubibutsa ibyo, nubwo musanzwe mubizi mugakomerera mukuri kuri muri mwe ubu.
Ibi bintu rongo dukwire guhora tubyibukiranya tubyibutsa ubwoko bw'Imana ngo ntabwo nzahwema cyangwa ntabwo nzirengagiza kubibutsa ibyo. Ibi bintu ni ngombwa ngo abana b'Imana bahore babyibukiranya uko bwije n'uko bukeye, uwagize amahirwe yo gukanguka kibyibuka akabyibutsa abandi. Ndizera ko tukiri kumwe abari ku murongo. Kubw'iyi ngingo rero iri hariya kuri uriya murongo wa gatandatu rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere, iriya ngingo yo kwirinda. Hano mu gitabo, iyo dusomye igitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka page 84, niho hatubwira ku isubi yaho ya 268 haratubwira ngo kwirinda nyakuri kutwigisha kureka burundu ibitwangiza bikatugirira nabi no gukoresha uko bikwiriye ibizima bitugirira neza. Uku kwirinda nyakuri tubwiwe hariya mu rwa kabiri rwa Petero, baravuze mu byaduka page 84 isubiye 268 ngo kwirinda nyakuri kutwigisha ibintu bibiri. Icya mbere ni ukureka burundu ibitwangiza bikatugirira nabi no gukoresha neza uko bikwiriye ibizima bitugirira neza. Ibitwangiza bikatugirira nabi tugomba kubyirinda burundu ngo tukabireka burundu. Tugomba kubireka burundu niko ibyanditswe bivuze. Tugomba kubireka burundu, naho ibitugirira neza akaba ari byo dukoresha, nabyo ariko tukabikoresha uko bikwiriye. Niyo mpamvu twabwiwe ngo hakenewe ubumenyi kugira ngo umuntu agire kwirinda nyakuri. Muri ibi bitwangiza bikatugirira nabi abantu bakwiriye kureka burundu birimo byinshi cyane, dusubire muri Bibiliya gato. Nk'iyo dusomye nko mu migani mu gice cya 23 turasanga bimwe mu byo tubwirwa tugomba kwirinda bitugirira nabi bigira nabi imibiri yacu. Anga mu gice cya 23 imigani, sinzi niba mwahageze, baravuze ngo ntugakundire umutima wawe kwifuza iby'abanyabyaha. Hano Bibiliya iravuze ngo ntugakundire umutima wawe kwifuza iby'abanyabyaha, ahubwo uhore wubaha Uwiteka burinde bwira, kuko hariho ingororano koko kandi ibyiringiro byawe ntibizakurwaho. 19 noneho, tega amatwi mwana wanjye, ugire ubwenge kandi uyobore umutima wawe mu nzira nziza. 20 rero, ntukabe mu iteraniro ry'abanywi b'inzoga no mu ry'abanyanda nini bagira amerwe y'inyama. Ibi ni bimwe mu byangiza umubiri wacu bikawugirira nabi. Baravuze ngo hariho inyama n'inzoga. Baravuze ngo ntukabe mu iteraniro ry'abanywi b'inzoga no mu ry'abanyanda nini bagira amerwe y'inyama. Ubwo Bibiliya ivuze ko abanywi b'inzoga utagomba kubabamo. Ntukabarirwe mu mubare w'abanywi b'inzoga. Mu gitabo cyitwa Ucurabwenge bw'ubuzima, Philosophie de la Santé, baravuze ngo nubwo cyaba igitonyanga kimwe gusa cyinjiye mu mubiri w'umuntu cy'inzoga, gisiga kiwononye ku rwego runaka. Ubwo rero hari abibwira ngo ngiye ngo ndanywa sinsinde, nta unywa ngo ntasinde, ahubwo ubusinzi buri mu nzego zitandukanye. Nubwo wanywa ikirahuri kimwe gusa urasinda ku rwego runaka bigendanye n'igipimo cy'inzoga wanyoye. Noneho baranavuze ngo ntukanabe no mu iteraniro ry'abanyanda nini bagira amerwe y'inyama. Abagira amerwe y'inyama, abazirarikira, abumva bazishaka, ubwo n'abazirya birumvikana. Baravuze, Bibiliya iravuze ngo abo ni abanyanda nini. Iyo bavuze umuntu w'umunyenda nini, igisambo. Umuryi w'inyama bibiri mwise igisambo, umunyenda nini. Uwo nawe ntukamwegere ngo uboneke mu iteraniro. Ntabwo bavuze ngo ntukabane nawe, ntuzasohokanye nawe, ntuzagire utyo. Birumvikana ko niba bavuze ngo nawe ntukabarirwe mu mugabane w'abanywa inzoga no mu mugabane w'abanywa w'abarya b'inyama, tekereza rero ubwo wumve ko niba ukizirya nawe Bibiliya iravuze ngo uri umunyanda nini. Wakumva wenda bikugoye kubyitwa, ariko igihe cyose ukigira kararira icyo Bibiliya yise amerwe yo kurya inyama, icyo gihe ngo uri umunyenda nini. Ndakomeza hepfo gato umurongo wa 21, baravuze ngo kuko umusinzi n'umunyanda nini bazakena, kandi umunyabitotsi bizamwambika ubushwambagara. Rero murumva ko mw'abantu b'Imana mwe, Bibiliya itubwiye ko mu binyobwa inzoga igizayo, mu biribwa inyama shyira hehe ku ruhande. Kwirinda nyakuri nuko. Noneho turasoma undi murongo utwereka ibyo Imana yateganirije abantu kurya. Turawusoma muri Zaburi 104, umurongo wa 14 n'uwa 15. Zaburi 104 mwihutire kuhagera. Umurongo wa 14 n'uwa 15 waratubwira ngo Uwiteka amereza inka ubwatsi, ameza imboga zo kugaburira abantu,
kugira ngo abakurira umutsima mu butaka na vino yishimisha imitima y'abantu ngo aboneranishe mu maso haba amavuta kandi ngo umutsima uhe imitima y'abantu gukomera. Mwumve ibi ni bimwe mu byo kurya umwana w'umuntu we ategetswe kugenza gute. Kurya ariko akabikoresha neza ku gitabo cyatubwiye ngo kwirinda nyakuri kutwigisha kureka burundu ibitwangiza bikatugirira nabi kukanatwigisha gukoresha neza ibizima bitugirira neza bitugirira akamaro. None hano muri Zaburi 104 rero umurongo wa 14 baduhaye urutonde rwa bimwe mu byo umuntu ategekewe kurya akabikoresha neza. Hejuru mu migani 23 batubwiye bimwe mu byo mu bitwangiriza bikatugirira nabi utagomba kuryaho. None hano muri Zaburi 104 umurongo wa 14 n'uwa 15 ho baratubwira bimwe mu byo tugomba kurya. Baravuze ngo inka cyangwa se amatungo zo ngo Imana yazigeneye kurya ubwatsi, kurisha ubwatsi. None n'abantu nabibagenera ibyo bagomba kurya ni ibiki? Baravuze ngo ni imboga zifite umumaro wazo, wenda dushobora kutaziga uyu munsi ariko tuzazigeraho. Hanyuma noneho ngo n'umutsima, hari imboga hari iki? Umutsima ni n'ibintu bigendana. Nituba turi kubyiga wenda turi kubisesengura, hari igihe twaza kubikomozaho cyangwa tukazabyiga n'ikindi gihe impamvu imboga zigendana neza n'umutsima. Noneho rero na vino, vino angaha rijya hari vino y'umukobanyi, hari na vino yishimisha umutima waba umutima w'umuntu. Iyi vino ni vino idahiye, vino idasembuye, vino itari umuce. Ukuvuga wa mutobe mwiza wakamuwe mu mbuto, imbuto zitandukanye, ibitoki, imizabibu n'ibindi, ariko noneho utarashya, kuko iyo uhiye cyangwa se uvanze n'ibinyampeke bikamara igihe runaka bibyara ya nzoga bajya bavuga Bibiliya ivuga ngo ushukwa nazo ntagira ubwenge. Hano rero baravuga ngo iyo ari vino nziza hariho vino yishimisha umutima w'umuntu, uretse ko hari na vino bita umukobanyi. Noneho rero ikindi kintu batubwiye ahangaha ngo hari n'amavuta arabagiranisha mu maso. Yego hari amavuta abantu bisiga, ariko aya ngaya twisiga burya ni ugushakisha, kuko imibiri yacu bitewe n'uko imibiri yacu ibikennye ku mavuta, tutajya mu mirire yacu tutajya tubona ibinyamavuta bihagije, bituma imibiri yacu ikakara. Noneho rero ikumagara ugahinduka umweru, noneho umubiri ukavuvuka bigagutera kwisiga ya mavuta y'amakorano. Ariko ubundi yaba imibiri iyaba mu mirire yacu twagiraga ibinyamavuta, ibinyamakakama bihagije nk'ubunyobwa, nka sezame, nka biriya bita za noix de cajou cyangwa se korosho n'ibindi binyamakakama, burya yaba twabigiraga nk'ibihwagari nka erayo, tugiye tugira amahirwe yo kubona ibyo binyamakakama byiza, burya imibiri yacu yahora iyagirana. Nibidusabe kwisiga andi mavuta burya tuyakenera kubera ko imibare yacu yakakaye kubwo kubura ibinyamakakama mu mirire yacu. Ndetse na za karoti zibamo glycerine, urasanga abantu bazirya imboneka rimwe ari imboneka rimwe kuri bo. Muri karoti harimo icyo bita glycerine, buriya uramutse urya karoti ku rugero rwiza nibura gatatu mu cyumweru mu buryo budahusha, ntabwo wazigera ukenera ariya mavuta ya glycerine kugira ngo uyasige ku ruhu rwawe. Tuyakenera kubera ko ya glycerine y'umwimerere itari mu mubiri, ya mavuta yandi y'umwimerere atari he? Atari mu mubiri, bitewe n'uko ibyo turya bibuzemo bya biribwa bibikungayeho. Ndetse banatubwiye ngo akamaro k'umutsima bavuze hejuru, wa wundi urishwa ukunda kurishwa imboga, akamaro k'umutsima ni ugukomeza umutima. Buriya umutsima uboneka mu binyampeke, ntabwo ari wa mutsima w'imyumbati, ahubwo ni umutsima w'ibinyampeke. Uyu mutsima bitewe n'uko ibinyampeke biba bikungaye kuri vitamine B. Izi vitamine B ni bimwe mu by'ingenzi by'ibanze bituma umuntu agira umutima ukomeye, ni ukuvuga ngo umutima nuwore usagurika utera wataye gahunda cyangwa se ngo utangire urware umuvuduko w'ikirenga w'amaraso biteye bikomotse ku gutera cyane k'umutima. Kubera ko babonye iby'ingenzi imboga zawe ziherekejwe n'umutsima, uzagira umutima ukomeye, bityo noneho buri gihe cyose umutima wawe we guhora usagurika utere ku rugero rwiza. Noneho wenda iyo dukomeje dusoma mu byaduka, tugaruke mu byaduka twari tunyarukiye muri Bibiliya, kuko bari batubwiye ngo kwirinda nyakuri kutwigisha kureka burundu bitwangiza bikatugirira nabi, twarebaga ingero zabyo dukurikije Bibiliya. Nanone ngo ndetse ukwirinda nyakuri kukatwigisha gukoresha uko bikwiriye ibizima bitugirira neza. Noneho tugarutse mu byaduka ni ya page n'ubundi ya 84, ariko kwisubi noneho ya 270.
baravuga ngo ikintu cyose gica intege ubuzima ntikigabanya gusa imbaraga z'umubiri, ahubwo gishobora no gucogoza imbaraga zo mu bwenge n'izo mu ntekerezo. Ni ukuvuga niba ubuzima bwawe utabufashe neza ngo ubutunge neza imagarika yawe uyigaburire ibikwiye, ahubwo ukawigaburira ibiwica intege, baravuze ngo ntabwo ari imbaraga z'umubiri gusa zihacogorera, ahubwo binagabanya imbaraga zo mu bwenge ndetse n'imbaraga zo mu ntekerezo. Kuko umubiri uguwe nabi byanga byakunda ntabwo watekereza neza. Hano baravuze ngo kunezezwa no gukora ibibi. Igikintu bise kunezezwa no gukora iki? Ibibi uko byaba biri kose bituma ubushobozi bwo gutandukanya ikiza n'ikibi bugira ingorane, kandi ingaruka nuko bicogoza imbaraga zo kurwanya ikibi. Iri jambo cyangwa ngo buri wese arizirikane. Baravuze ngo gukora ibibi uko byaba biri kose, kunezezwa no gukora ibibi. Ibyo bibi uko byaba biri kose ukumva bikuneje, ukumva ntacyo bigutwaye, ntacyo bikubwiye. Ngo bituma ubushobozi bwo gutandukanya ikibi n'ikiza bugira ingorane. Ubwo abantu bajya banezezwa no gukora ibibi wanabacyawa nabana kumva nta kibazo. Amaherezo atakaza azimiza ubushobozi bwo gutandukanya ikibi n'ikiza. Ngo kandi imbaraga yo kurwanya ikibi nayo ikabura, akaneshwa na ya mbaraga yo gukora ibibi agasigara ari kubikora, kuko imbaraga zo kubirwanya muri we ntazirimo. Birikumvikana? Bitewe nuko ajya akora ibibi wabimucyahira, ahubwo akagutombokana akumva ko ntacyo bitwaye, agenda zimiza imbaraga zo kurwanya ikibi ndetse n'ubushishozi bumushoboza gutandukanya ikiza n'ikibi nabwo bukazimira burundu. Aka kantu bavuze ngo kunezezwa no gukora ibibi karatuma tugaruka muri Bibiliya nanone. Tujye hariya mu rwa kabiri rw'Abatesalonike tuhasome ingaruka zabyo. Iyo unejejwe no gukora ibibi, gukora ibibi ukabicyahira gukanga. Mu rwa kabiri rw'Abatesalonike igice cya kabiri baratubwiramo amagambo akomeye cyane agendanye n'ingaruka y'iki kintu cyo kunezezwa no gukora ibibi batubwiye hariya mu byaduka. Rwa kabiri rw'Abatesalonike igice cya kabiri umurongo wa 9 turagera ku murongo wa 12 haravuga ngo kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'imenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma. Uyu mugome bari kuvuga ni Satani ariko uyoberanije mu bupapa. Baravuze rero ngo kuza k'ubupapa kuri mu buryo bwo gukora kwande kwa Satani. Ubupapa iyo bavuze ubupapa bavuze idini Gatolika. Ngo baravuze ngo kubaho kwaryo kw'iri dini kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani. Ngo kandi gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza ariko by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka, kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Baravuze ngo izi mbaraga zose uyu mugome yitwaje za Satani, imbaraga yahawe na Satani, kuko baravuze ngo ni imbaraga zose ariko yahawe nande na Satani, ngo zimubashisha gukora ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwo gukiranirwa. Baravuze ngo abo bizafata ni abantu batemeye gukunda ukuri ngo kubakize. Abantu batajya bakunda ukuri nibo bazafatwa, bazayobywa n'ibi bimenyetso n'ibitangaza bikorwa n'uyu munyabugome. Ku bana b'Imana ho bishingikirije kuri Bibiliya gusa, n'abatari ab'Imana inkozi zizi banezezwa no gukora ibyo bibi bakanga gukunda ukuri ngo bakizwe, aba ngaba bazayobywa na biriya bimenyetso n'ibitangaza bya bindi bya nere nareretswe nareretswe bivugwa muri Yeremiya igice cya 23 ngo abantu bazaho muri bababwira ngo nareretswe nareretswe ngo mujye mubamaganira kure, ngo ntabwo umurama wahu wagira uhurira n'ingano, ngo mbese umurama uhuriyehe n'ingano, ngo abo ngabo ngo ibyo bavuga ngo nibihimbano by'imitima yabo ibeshya. Yeremiya 23. Noneho rero hano baravuze ngo abantu banze gukunda ukuri ngo bakizwe nibo bazayobywa n'ibi bintu, ngo nicyo gituma Imana izabohereza ubushukanyi bukomeye. Ndacyari mu Batesalonike urwa kabiri murongo wa 11 niho ngeze mu gice cya kabiri, ngo nicyo gituma Imana izabohereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma, kugira ngo abatizeye iby'ukuri bose bakishimira gukiranirwa bacirwe hiteka. Ngo ibyo mbese abantu nibanga gukunda ukuri ngo bakizwe, uriya munyabugoma akaza afite ibimenyetso bishorewe n'imbaraga zose ahabwa na Satani, agakora imenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa, ngo ubwo bushukanyi bubatera kwizera ibinyoma ngo Imana izemera ko bibageraho. Ngo impamvu ni ukugira ngo abatizeye iby'ukuri bose, kuko banze no gukunda ukuri hejuru, kugira ngo abatizeye iby'iki iby'ukuri bakishimira gukiranirwa bacirweho iteka.
Imana izemera kubwo bushukanye bubageraho kugira ngo babone uko ibone uko izabakira wiki iteka. Ariko abimana bakunda kuyoborwa na Bibiliya gusa. Muzabisoma mu gitabo cy'Ibyanduka page 70 aho bavuga ko abantu bakunda ukuri bakayoborwa nako bakajya biga ibyanditswe byera bashyizeho umwete. Abo ngabo ngo Imana izabarinda ubushukanye bukomeye buheruka. Naba dakunda ukuri batiga ukuri aba bantu batajya bemera gushorerwa n'inyandiko ngo abangaba Imana izabohereza ubushukanyi bukomeye. Si uko Imana izabashuka ahubwo izemera ko ubushukanyi bubagera, kuko ubushukanyi twabonye ko buzanwa nande n'umunyabugome ukoreshwa n'imbaraga za Satani. Ariko baravuze ngo Imana izemera ko ubwo bushukanyi bubafata kugira ngo abatizeye by'ukuri bose bakishimira gukiranirwa bacirweho iteka. Aka ni ka kajambo navuga narisomye mu Byaduka kavuga ngo abantu banezezwa no gukora ibibi. Nibyo hano bavuze rero ngo n'abantu bishimira gukiranirwa ku murongo wa 12 wa 2 w'Abatesalonike igice cya 2. Murongo wa 12 bavuze ngo abatizera iby'ukuri bose bakishimira gukiranirwa. Barakiranirwa bakora ibyo gukiranirwa ariko bakarenga bakarigenza bate. Bakanabyishimira. Abo baravuze ngo bazacirwa iteka kandi Imana izabarekera mu bushukanyi bwande bwa Satani. Ubwo ni ukuvuga ngo bazaba barabiguze babikunze, baraguze ubuyobe babukunze, baraguze ibinyoma babikunze, baraguze ubuhendanyi bwa Satani babukunze. Rero tugarutse kuri ihame ryo kwirinda, turajya mu gitabo cy'Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka noneho page 83 isubiye 266. Haratubwira ngo neretswe ko ubugorozi bw'iby'amagara mazima ari umugabane w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu kandi ko bifatanye nk'uko kuboko n'umubiri w'umuntu bimeze. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu ni ishami ryo kwirinda, ingingo yo kwirinda ngo bifatanye nk'uko kuboko n'umubiri bimeze. Ubwo bisobanuye ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu nibwo bugereranywa n'umubiri, ariko kuboko kw'iburyo k'uwo mubiri ni ishami ryo kugenza gute ryo kwirinda ngo bifatanye nk'uko kuboko n'umubiri bimeze. Ni ukuvuga ngo ntiwabitandukanya. Ntabwo washobora ubutumwa bwa marayika wa gatatu bitagira kwirinda. Nta nubwo wajyana kwirinda bitari mu butumwa bwa marayika wa gatatu. Yewe nta nubwo wafata kwirinda ngo uguhindure ubutumwa. Nka bamwe njye numva bavuga ngo ni ubutumwa bw'ibiryo. Ntabwo tugambiriye kwigisha abantu ubutumwa bw'ibiryo, aho tubigisha ubutumwa bwa marayika wa kangahe? Wa gatatu. Ariko bufite ishami ryo kwirinda rigereranywa n'ukuboko kw'iburyo k'ubutumwa bwa marayika wa kangahe? Wa gatatu. Ni ngombwa rero. Rero muri uru rwego muri aka kanya ndagira ngo twige ibirebana n'inyubaka mubiri, ibirebana n'inyubaka mubiri zitajya zisimburwa zigira ibizisimbura. Ubwo ibyo turabona muri make utabyinjije mu mubiri wawe ngo ubirye, ntukibwire ngo umubiri wawe uzabikungaharaho kandi ntabyo wagenze ute, ntabyo winjijemo. Ni inyubaka mubiri, ubwo ni bimwe mu byubatse umubiri ariko bitajya bigira ibibisimbura. Utabishyize mu mubiri wawe, utabyinjije, utabigaburiye umubiri wawe, ntukibwire ngo umubiri wawe uzabigira, ahubwo umubiri wawe uzabaho ubikenyeho. Inyubaka mubiri zitajya zigenze zite, zitajya zisimburwa. Turifashije igitabo cyitwa Croquer la vie. Ubwo mu yandi magambo mu Kinyarwanda tugenekereje bisobanuye ngo mutapfune ubuzima. Baratubwiramo kuri page yawe ya 33 niyo batubwira ngo izinyubaka mubiri umurimo wazo nk'uko izina ryazo ribivuga, ni ukuba inyubaka mubiri zishinzwe kubaka ingirangingo z'umubiri ndetse no gutera igikuriro ku ngingo zinyuranye z'umubiri wose muri rusange. Izinyubaka mubiri cyo zishinzwe zubaka umubiri, n'abubatsi b'umubiri mu yandi magambo. Nk'uko ubona umwubatsi azamura inzu, inzu igakomera rwose akayubaka pe akayidanangira igakomera. Nazo zishinzwe kubaka umubiri ndetse zikanawutera igikuriro. Nizo zituma umubiri ugira igikuriro. Umwana akavuka ari agahinja, ejo ukabona ari gutambuka abanje gukambakamba, akagenda rwaguza, akagira ubwo atangira gukomera, akagira ubwo agira imbaraga, akaba yaterura kiro kimwe, akagira ubwo aterura ibiro 3, 5, 10, akazagira ubwo yakwikorera ibiro 20, ibiro 50, ibiro 100. Ubwo ngubwo ni inyubaka mubiri ziba zaragiye zigaburirwa umubiri, impagarike ye igagira igikuriro kandi igakomera. Rero izo nyubaka mubiri abantu bagira bati ese ni izihe? Arizo wenda ziratugora mu kuvuga mu Kinyarwanda ariko turagerageza kuzisobanura. Hari nk'izitwa acide amine essentielle. Izi ngizi ziri mu mugabane wenda w'ibyo bita proteine. Proteine ni ryo zina rizwi cyane. Ubwo izi icyo bita acide amine essentielle ziri mu mugabane w'ibyo bita proteine.
abantu bo hanzanga bitewe no gushaka kujya gutanga inama mu kwirinda ariko badafite ubumenyi buhagije bya bindi twabonye ngo kwirinda kubanzirizwa no kumenya ko ngo kumenya mukongereho kwirinda niko twasomye noneho rero y'abantu babyishuyemo batabizi bajya bibwira ngo buriya ngo inyama ngo nizo zifite proteine barababeshya nabo ubwabo ntabyo bazuvuga ibyo ngo ibyo uzamubwira uti nawe ntubizi mu biribwa bikungahaye kuri proteine muri iki nko muri iki gitabo cyitwa Crokeravi mu biribwa ku isi bikungahaye kuri proteine inyama ntabwo arizo ziza ku mwanya w'imbere ahubwo soya nicyo kiribwa cya mbere ku isi gikungahaye kuri proteine nyinshi cyane inyama ziri nyuma kure nta no bihuriye ubwo rero abarya inyama bibwira ngo bari kwikungaza kuri proteine burya baribeshya kandi barabeshwe kandi twabonye bibiri tubwira ngo ntukabarirwe mu mugabane w'abanyandanini bagira amerwe yo kurya inyama none n'inyama burya nibakababeshye ngo nizo zikungaye kuri proteine ahubwo mu gitabo Crokeravi batubwira ko ku rutonde rw'ibikungaye kuri proteine soya niyifasha umwanya wa kangahe wa mbere ndetse ikabikubye inyama inshuro nyinshi cyane haba kuri proteine haba no ku bindi bintu harimo nk'imyunyu ngugu soya ikubye inyama inshuro nyinshi cyane tuzagera igihe twige nibyo bigereranye rero kubwo kugira ngo turonke izi proteine mu mibiri yacu hakenewe ko tuzajya dusimburanya amoko atandukanye y'ibiribwa ndetse no kuvanga mu biri bimwe mu bigomba kuvangwa muzi ko mu biribwa hari bitavangwa bitewe nuko iyo wabivanze wabihurije ku igaburo rimwe bijya biteza akajagari mu mikorere y'umubiri w'umuntu ubwo wenda wabaho ingero nk'abantu bakunda kurya ku magaburo yabo akaba afite imboga n'imbuto bivanze abo bantu bakunda kuba indondogozi n'umunsi wabiriye nawe ubwawe wipimye ukunda kuvugagura uramutse ufashe iryo gaburo mu gitondo uwo munsi buri burangwe n'ubugambo bwinshi kubera iki ubwo byahungabanije imikorere myiza y'ubwonko ni nayo mpamvu abantu kubera kutirinda kutita kuri iri shami ryo kwirinda kuri ingingo yo kwirinda niyo mpamvu muzasanga abanone barangwa n'iriya ndwara bamwe bijya bita ngo nivugavuga muzareba abantu b'iki gihe ni indondogozi gusa bitewe n'imirire itaboneye ubwonko bwabo ntibushikamye ntibugira gahunda cyane cyane by'umwihariko mu rubyiruko mu basore aravuga guhera mu gitondo kugera nimugoroba ukagira ngo bamucometse umuntu mushobora guhagurukana mugahagurukana igisenyi kugera i Kigali ni urugendo rw'amasaha agera kuri hafi ane cyangwa arenga ariko ashobora guhaguruka igisenyi mu modoka avuga imodoka ikagera i Kigali akivuga ukibaza yesu uyu muntu ubwonko bwe nibunanirwa kandi uko ari kuvugagura niko ari kurushaho guca intege nanone ubwonko bwe noneho bukarushaho kuzahara bitewe n'iki imirire y'abantu nta gahunda igira aha rero twitaye kuri ibya proteine wenda ndabaha urugero rumwe kuri ibi byo guhuza ibiribwa biba bisaba kujya ubisimburanya ariko nanone ukiga no kubihuza urugero ndabaha wenda hari nk'ibintu muzajya musanga no mu miti nk'ubu wenda uje kwivuza indwara zimwe na zimwe hari igihe wasanga nakwandikiye ngo mu byo uzajya urarya nkaguha na gondo wenda yo kubirya ujye urakunda gutekana ingano n'amashaza buriya hari impamvu ntabwo umuntu apfa kukwandikira ibiribwa gusa mu buryo ahari bwiyadukije oya ahubwo haba hari impamvu niba kubwira ngo utekane ingano n'amashaza cyangwa se impungure z'ibigori n'amashaza cyangwa n'ibishyimbo ukunde kubirya haba hari impamvu tubaha izo ngero z'imvange nuko ibinyamisogwe ubwo harimo nk'ibishyimbo n'amashaza biba bikennye cyane kuri proteine bita methionine ahangaha ni kubigerekeranye no kuvanga ubwoko bw'ibiribwa ubwo kubera ko wenda nk'amashaza cyangwa ibinyamisogwe wenda ubwo bindi binyamisogwe harimo nk'ibishyimbo niba wenda ari ibyo kurya bikundwa murabona umutonore w'ibishyimbo ukuntu ukundwa murabona amashaza yaba yumye yaba yayandi mabisi ukuntu akundwa na benshi ariko mujye munamenya ngo nubwo akungahaye cyane nk'amashaza tubwirwa ko ari inshuti magara y'umutima akoresha neza umutima kuko afite calcium ihagije ikoresha neza umutima ariko nubwo bimeze bityo anakenye kuri proteine bita methionine akaba akungahaye icyakora ku yindi proteine bita lysine izi proteine zombi biba bisaba ngo zibe ku rugero ruhagije mu mubiri ubwo uramutse uriye amashaza gusa ubwo umubiri wawe wakungahaye kuri proteine ya lysine ariko ukaba ukennye ku yo bita methionine biba bisaba ngo umenye ibindi biribwa bizaza kuzuza amashaza kugira ngo umubiri wawe ufite proteine ya methionine ubu unafite na lysine ku rugero rwiza rero biba bisaba ngo umenye uburyo ibyo kurya byuzuzanya ibinyampeke
byo biba bikize cyane kuri proteine yitwa methionine ya yindi ibinyamisogwe bikenyeho. Ahubwo ibinyampeke bikaba birinduka bikaba bikenye kuyo bita lisine ya yindi iboneka cyane mu binyamisogwe. Ubwo no kuvuga niba ufasha amashaza urayatekana n'ingano cyangwa n'ibigori. Izo ngano cyangwa ibyo bigori byo bikize kuri methionine itari buboneke ihagije mu mashaza. Ubwo ibigori cyangwa ingano ziraza kuzuza kuri ya yindi ya methionine amashaza akenyeho. None ibinyampeke nanone za ngano zikaba zikize kuri zikenye kuri lisine ariko nayo nabyo bikaza kuzuzwa na ya mashaza nayo kungaye kuri lisine. Bikaba biruzuzanyije ubwo uwariye amashaza yonyine araba yinjije lisine nyinshi ariko umubiri ukene kuri methionine. Nawe wari ingano gusa nawe araba yinjije methionine nyinshi ariko umubiri usigara ukenye kuri lisine. Ariko iyo wabihuje ubwo yaba proteine ya methionine iraboneka ku bwinshi ku rugero ruhagije na lisine iboneka ku rugero ruhagije. Niyo mpamvu mu mirire yanyu mujye mwibuka icyo kintu ntimukaba abatesi abanenganenzi baba ndi bavugwa na Bibiliya bita ngo ni ibirimarima. Reka turaza kubisoma wenda turi dusoza. Hano rero bisaba ko rero abantu biga uburyo bwo kubihuza. Rero iyo wabitekanye bibi biribwa byiza cyane ubwo ndi kuvuga ingano n'amashaza cyangwa si impungure n'iki n'amashaza cyangwa impungure n'ibishyimbo mbese ibinyamisogwe n'ibinyampeke ukabihuriza ku igaburo rimwe. Bitaba byose niba utabitekanye ubwo birasaba ko wenda ibinyampeke ubikoramo umutsima maze uwo mutsima ukaza kuwurisha ya mashaza cyangwa bya bishyimbo ubwo nabwo biruzuzanye. Hari ubwo buryo bwo kubiteka ukubiri ariko ukabirisha ukabihuza ku igaburo rimwe cyangwa se ukabihuza ukabitekera hamwe. Reka rero dukomeze. Iri gaburo akaba ari igaburo ryiza cyane iyo wabihurije hamwe cyangwa se wabitekanye. Ni igaburo ryiza cyane rifasha umutima nko ku bantu barwaye umutima gutekana ingano n'amashaza biba byiza kuko ari ingano zifasha umutima kuko twabonye muri Bibiliya ivuga ngo umutsima ni wo gukomeza iki umutima ariko n'amashaza mu gitabo cyitwa La Santé par les Aliments ni ukuvuga ubutaraga dukomora mu byo turya bakatubwira none ko amashaza ari inshuti magara y'umutima. Ubwo rero ibyo kurya byombi wahurije hamwe bikaba inshuti magara y'umutima ku bantu barwaye indwara z'umutima no ku bantu barwaye indwara z'imivuduko no ku bantu badashaka kurwara izo ndwara. Noneho rero iri ni gaburo bagomba gukunda gukoresha kenshi. Mujye mufata amashaza muyatekane n'ingano cyangwa muyatekane n'ibigori cyangwa se ayo magaburo yombi muyahuriza hamwe ni ukuvuga guteka umutsima w'ibinyampeke ukawurisha ibinyamisogwe. Hano baravuze ngo rero bifasha umutima bigafasha imitsi y'amaraso bigafasha imitsi yumva ndetse bigafasha n'abarwayi rubaga impande ni igaburo ryiza kuri abo bantu. Ikindi cya kabiri kinyubaka mubiri ariko zitagira izisimbura mu mubiri wawe ubwo icyo cyari cya mbere ni kubabwira amaproteine harimo zimwe zo mu bwoko bita acide amine essentielle. Ubwo rero ndajya ku bindi bintu byo mu bwoko bwa kabiri nabyo byinyubaka mubiri kandi bitagira ibi bisimbura bitagomba kubisimbura kugira ikindi kibisimbura. Ubwo ni ukuvuga ngo nawe mu mirire nabyo mu mirire yawe ujye ukunda kubyitaho. Byo mu gifaransa babyita ngo ni acide gras insaturé. Ubwo harimo nk'izo bita linoleic na linolenique zo ziboneka he rero zikunda kuboneka mu binyamakakama. Ubwo ni ukuvuga ngo mu mirire yacu n'ibinyamakakama birakenewe. Iyo wavuze ibinyamakakama ni ibinyamavuta ubwo ni nk'ubunyobwa bikaba byiza nubwo mubirya mu burya mu birungo ariko biranakeneye ngo abantu bajye bagira n'igihe cyo kugira cyo kubona ubwo kurya bw'ubwabwo ndetse bubisi budakaranze budatetse bubisi. Iyo uburiye bujya bufasha abantu cyane cyane nk'abantu bakunda gusobanukirwa n'indimi nka biriya wenda niba umuntu ari gusoma igitabo cy'Igifaransa cyangwa cy'Icyongereza uri gusobanura iyo wariye ubunyobwa gusobanura birihuta cyane. Ni rimwe mu magaburo ni kimwe mu biribwa bikunda gufungura ubwonko ndetse kigakora no kuzindi ndwara ni ukuvuga buriya bunyobwa bubisi. Nk'abantu wenda bagira ingorane mu bushobozi bw'imibonano y'abashakanye ubunyobwa buri mu byo bakunda gukoresha. Hari uburyo bukoreshwamo ibiyiko biri mu gitondo unyobwa bubisi ariko ukaba wanabukoresha no mu bundi buryo nko gufata ikirahuri cy'umutobe w'inzabibu ugakorogeramo igi rimwe hanyuma ugashyiramo ikiyiko kimwe cyangwa bibiri cy'ubunyobwa nawe ni umuti mwiza ku bantu nk'abo ngabo. Noneho ibindi binyamakakama ndabahamo ingero ni nka sezame nazo ni ikiribwa cy'ikinyamakakama
nubuye ikinyamavuta abandi kubaza ibyo bita noix de cajou ziva cyane cyane nko mu bihugu bya Kenya na Tanzania nazo ni nziza cyane cyangwa se nanone ugakunda gukoresha amavuta akomoka mu bimera ubwo yavuze amavuta akomoka mu bimera ni nka ibigori amavuta yera yo amavuta y'ibihwagari nandi ayo mavuta nayo abakungaye kuri ibi bintu byinywa kamubiri byangombwa bidasimburwa ubwo nibyo bita mu gifaransa nyina acide de gras insaturé nukuvuga ngo n'urugimbu rutaremereye cyangwa se urugimbu rutaremereza umubiri reka mvuge gucyo ngenekereje mu kinyarwanda ibi binyarugimbu rutaremere bitaremerera umubiri rero nabyo ni ingenzi cyane uvuga nka sesame 52% kw'ijana bya sesame biba bigizwe n'amavuta ariko urugi amavuta ya sesame ntabwo aremerera umubiri aya yerayo ntaremerera umubiri aya igihwagari ntaremerera umubiri aya ibigori ntaremerera umubiri noneho izindi nyubaka mubiri nziza cyane zo n'iryo bita vitamine izi vitamine nazo zirakenewe mu buzima bw'umuntu ziramoko atandukanye ntabwo turajya kwiga kakanya tuzagirye wenda tuyigeho ariko nkari nka vitamine A ifasha umubiri guhera ku musatsi wo ku mutwe kugera mu bworo bw'ikirenge ikora ku ngingo zose z'umubiri muri rusange umusatsi igafasha amaso ikarinda ubuhumyi ku maso nyine birumvikana igafasha ubwonko gukora neza ikarinda indwara nyinshi harimo za kanseri igafasha umwijima igafasha imyanya yo kororoka imyororokere igafasha byinshi byinshi igafasha uruhu ikarikingira indwara z'uruhu n'ibindi byinshi cyane ni ingenzi hari na vitamine zo mu gatsiko ka B zifasha ubwonko zikarinda indwara zo mu ngingo zikarinda indwara z'imitsi n'ibindi n'ibindi izo ni nyinshi ziramoko atandukanye tuzagira igihe cyo kuziga ariko nazo ni ingenzi icyakane nanone ni imyunyu ngugu icyakane nacyo kidasimburwa mu birebana no kwitungira ubuzima ni imyunyu ngugu imyunyu ngugu ikintu wenda twamenya nubwo turababwira bimwe mu biyifite ngenda baho kimwe cy'icyitegerezo cyabonwa na bose kandi cy'ingenzi kikungayeho cyane ni umunyu w'igikukuri umunyu w'igikukuri cyangwa se wamere w'umwimerere urugera rw'umwimerere cyangwa se gikukuri ibikungaye ku myunyu ngugu ibarirwa hafi mu ijana icyakora urugera ruri yaduteka mu gikoni mu gifaransa bakita ngo ni sedo kwizine ngo ni umunyu wo mu gikoni urugera rwo ruba ruyikenye kuko ruba rufite imyunyu ibiri gusa uwitwa sodium n'uwitwa chlore kandi y'ubwayo ni uburozi ku mubiri w'umuntu ubwo rero imyunyu ngugu nayo irakeneye mu mubiri w'umuntu kuko hari nk'umunyu wa calcium ufasha umutima gutera neza ndetse no kongera amaraso nk'umunyu w'ubutare iyo uhuriranye n'umunyu wa calcium mu mubiri bizamura igipimo cy'amaraso ubwo nyine hari n'ibiribwa biba bikungayeho wenda nka voka avoka waryitunda rikungaye ku munyu w'ubutare ruba ngo yongera amaraso cyangwa se wafata bya bito byawe ukatogosa mu mazi hanyuma noneho rero ukanywa ayo mazi nayo abakungaye ku munyu w'ubutare uretse nibyo ufasha amababi ya avoka ukayatogosa mu mazi ukanywa ayo mababi nayo akungaye ku munyu w'iki w'ubutare ubwo byongera amaraso muri makeya na ya myunyu ngugu harimo na calcium irimo ariko soya nayo ikaba ikiribwa nanone kiri mu bya mbere ku isi bikungahaye ku munyu wa calcium soya rero murumva ko ibikungahaye cyane ndetse ku bw'ibyo iriya myunyu ngugu harimo nk'umunyu wenda wongera amaraso w'ubutare hakaboneka nk'uriya munyu wa calcium na phosphore ikomeza amagufwa ndetse n'indi ku mugabo umwe hari umugabo umwe w'umuhanga wo muri Amerika y'Amajyaruguru w'umuganga umuhanga mu by'ubuzima uwo bita Edward Nelson uyu Edward Nelson we yaje kugira abantu inama aravuga ati pour être fort comme un bœuf mange ce que mange le bœuf mais ne mange pas le bœuf ngo birasobanuye ngo uyu muhanga nyine Edward Nelson yaravuze ati niba ushaka kugira imbaraga nk'izi kimasa ikimasa ni gifite imbaraga niba ushaka kugira imbaraga nk'izakiriya kimasa uzarya ibyo ikimasa kirya kugira ngo kigire ziriya mbaraga ariko uramenye ntukarye kiriya kimasa ubwo yashaka kwereka abantu ko niba bashaka kugira imbaraga nka biriya bimasa bajye bacunga iby'ibimasa ikimasa gikunda kurya ni ibimera ariko niba ushaka kugira imbaraga ntuzarye inyama zacyo ubwo yashaka kwerekana ko burya ibiribwa bikomoka ku nyamaswa ari byo guca intege umubiri gucogoza imbaraga z'umubiri nayo ibikomoka ku bimera ari byo byongera imbaraga z'iki z'umubiri nibyo yashakaga kuvuga ati niba ushaka kugira imbaraga nk'iz'ikimasa ntuzarya ikimasa ahubwo uzarya iby'ikimasa kirya kugira ngo kizigire reka dusimbukire ku ka gatanu ikintu cya gatanu umubiri ukeneye kandi kidashobora kugira ikindi kigisimbura mu buzima
n'amazi. Amazi muri make aboneka mu biribwa byose no mu binyobwa byose. Ubwo mvuze ibinyobwa byose bitari amazi ni imitobe, ni igikoma, ni ibiki. Amazi abonekamo hose ariko bari ku rugero ruto kuburyo utavuga ngo wanyoye bya binyobwa cyangwa wari ibyo kurya bifunguye cyane wenda by'imasupu ngo ubwo umuntu aguranywa amazi. Oya, ahubwo niyo mpamvu umuntu agomba kunywa ibirahuri bigera kuri bitandatu kugera ku munani by'amazi yonyine buri munsi. Hanyuma noneho rero waburi mu biri birere bishyuha nyine cyangwa se wakoze imirimo igutera kubira ibyuya byinshi, icyo gihe bizagusaba noneho rero kuba wakongera igipimo cy'amazi kugeza ubwo ushobora gukuba kabiri iki gipimo. No kuvuga ibirahuri bitandatu yahoze bitandatu ku munsi ni bibiri mu gitondo, bibiri ku manywa na bibiri nimugoroba. Naho ibirahuri umunani ubwo nuko wafata ibirahuri bitatu mu gitondo, bitatu ku manywa, nimugoroba ugafata ibirahuri bibiri. Ubwo noneho rero ukaba ubonye litiro zigera muri ebyiri n'igice kugera kuri eshatu ku munsi. Abatabizi rero bafata za litiro eshatu akazinywera icyarimwe. Ubwo ni ukuvuga ngo aba yarihaye ibyo gushyira mu bikorwa temperance ariko atagira ubumenyi. Abaze neza temperance rero bashingiye ku bumenyi, ufata yari za litiro ebyiri n'igice cyangwa eshatu ukaziganyibanyamo gatatu. Ibirahuri bibiri cyangwa bitatu mu gitondo, bibiri cyangwa bitatu ku manywa na bibiri nimugoroba. Kandi aya nimugoroba ukayanywa hakiri kare kugira ngo bitaza kugutera kwihagarika cyane nijoro bigakururira kaga umubiri wawe. Noneho icya gatandatu ari nacyo cya nyuma muri bya bindi umubiri wacu ukeneye kandi bitagira ibisimbura, ni ibitera kwituma neza. Ibitera kwituma neza nabyo birakenewe ariko bikaba biboneka gusa mu bimera, ntabwo biboneka mu biribwa bikomoka ku nyamaswa. Nubwo ngo abantu bakunda kwirira inyama, bakunda kwinywera amata n'ibindi bikomoka ku nyamaswa, abo ngabo imibiri yabo ikennye ibitera kwituma neza. Inyama zituma umuntu yituma impatwe, n'amatukunze kuyanywa nuko, n'ibindi n'ibindi. Cyokora ku barwaye impatwe hari n'uburyo dukoresha amata noneho ukayamuha bikamutera kwituma. Ariko reka tubirenge tumenye gusa ngo muri rusange ibikomoka ku nyamaswa bituma umuntu atituma neza. Kandi uku kwituma kurakenewe kuko umuntu utituma neza ubwonko bwe bukora nabi agakunda kwibagirwa ubusabusa. Umuntu utituma neza ibindi biribwa yabiriye n'indi miti yayinyoye yayikoresheje ntabwo umubiri ushobora kuyikoresha neza. Kugira ngo umubiri ushobore gukoresha neza ibiribwa wariye n'imiti wakoresheje bisaba kuba wituma neza. Ni ukuvuga nibura inshuro ebyiri ku munsi cyangwa eshatu. Wabagiye munsi y'inshuro ebyiri ku munsi ukaba ugomba kwivura byanga byakunda ukibanda kuri ibi byo kurya bituma umuntu yituma neza. Rero ni ibimera, ubwo harimo imbuto, harimo imboga n'ibinyampeke ndetse n'ibinyamisogwe. Ni ibimera biri mu moko angahe? Ane. Hari imbuto, hari imboga, hari ibinyampeke, hari n'ibinyamisogwe. Ubwo iyo bavuze imbuto birumvikana ni ibinyomoro, ni marakuja, ni inanasi, ni mineke, n'ibindi n'ibindi. Bavuga imboga, ubwo ni dodo, ni imbwija, ni isombe, ni bisusa, ni umushogoro, n'ibindi n'ibindi. Bavuga ibinyampeke, ubwo ni amasaka, ni uburo, ni ingano, ni sezame, ni ibigori, n'ibindi. Naho ibinyamisogwe ni nk'amashaza, ni nk'ibishyimbo, ni soya, ndetse n'ibindi n'ibindi. Rero mu biribwa bikomoka ku nyamaswa tubonye ko hatarimo imitera kwituma neza, kandi kwituma neza birakenewe. Ahubwo kwituma neza ibitera kwituma neza bikomoka mu bikomoka hehe? Ku bimera. Ibiribwa bikomoka ku bimera nibyo biba bikungahaye ku bituma umuntu yituma neza, ibyo bita fibre cyangwa se fibers. Ubwo iyo wanze kubikoresha mu biribwa ngo umenyereze amara yawe kwituma neza, amaherezo uzarwara. Kugira ngo ukire bizabe ngombwa kushora amafaranga menshi kugira ngo ugure ya miti igutera kwituma neza. Urugero nk'uwo bita AG Fiber ugura ibihumbi bigera muri 60 by'amanyarwanda. Ubwo umuntu uzananirwa kwituma yananiwe gukoresha bya biribwa ahubwo akumva akararira amerwa aramurusha aramuruta, noneho rero ugasanga ari kwibanda ku bikomoka ku nyamaswa akananirwa kwituma, amaherezo azashora menshi kugira ngo akosore amaraya. Bya bindi yanze gukoresha by'imboga n'imbuto n'ibiki uzasanga yo ngayo azaya kuba inshuro nyinshi cyane kugira ngo agure ya miti izatuma yituma neza. Nibitaba ibyo ugakomeza kugira constipation y'igihe kirekire, impatwe y'igihe kirekire, bishobora kukuviramo indwara nka karizo
karizo yagufata bikazakuviramo umuvuduko w'ikirenga w'amaraso cyangwa samaraga kweduka bigasaba ko bakubaga bakayakata. Ubwo ugiye kwiseta bakubaga bitewe nuko wamaze igihe kirekire utituma neza. Rero mw'abantu b'Imana mwe, ndagira ngo tugere ku musozo. Ubwo tubonye inama z'ibintu bitandatu ugomba gukora kandi bitagira ibibisimbura. Wenda mbibasubiriyemo nihuta kugira ngo dusoze. Ibya mbere, ubwoko bwa mbere bw'inyubaka mubiri zitagira ibisimbura nizo nise acide amine essentielle, ariko zo mu bwoko bwa proteine. Reka tuvuge proteine, nicyo niryo kirumvikana neza kandi vuba. Ubwo hari proteine kandi ugakunda gukoresha proteine zikomoka mu bimera atari proteine zikomoka ku nyamaswa. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni ibyo bita ibinyamakakama. Ibinyamakakama bikomoka mu mavuta akomoka mu bimera cyangwa se muri ibyo bimera ubwabyo. Iby'ibinyamakakama ukabirya uko byakabaye, nuvuka aba warya ubunyobwa, ukaba warya sezame cyangwa se n'ibindi, cyangwa se ugakoresha ayo mavuta akomoka muri ibyo bimera, ni ukuvuga nk'amavuta y'ibigori, amavuta y'ibihwagari, amavuta yera yo n'ibindi n'ibindi. Icya gatatu ni amavitamine yo mu bwoko butandukanye. Icya kane ni imyunyu ngugu nayo itandukanye. Icya gatanu ni amazi. Icya gatandatu ni ibitera kwituma neza. Tubonye ko ibikomoka ibitera kwituma neza biboneka gusa mu bimera, ntibijya biboneka mu bikomoka ku nyamaswa. Ubwo iyo bavuze ibyo bimera bikomokamo ibitera kwituma neza, ni imbuto, ni imboga, ni ibinyampeke, ni ibinyamisogwe. Rero ndagira ngo dusoze, iyo wanze kumvira izi nama rero sasa, iyo wanze kumvira izi nama, Bibiliya yavuze ngo uri umunyanda nini. Niba ukundi nyamu uri umunyanda nini, sibyo ra? Ikindi nanone, no mu binyobwa ukamenya ngo nta kinyobwa kijya gisimbura amazi. Niba wanyoye n'ibindi binyobwa, umutobe ntusimbura amazi, sibyo ra? Abanywi b'amata ntasimbura amazi, n'ibindi binyobwa ntibishobora gusimbura amazi. Noneho iyo wanze kubyumvira, ingorane ibaho ni iyi tugiye gusoma muri Zaburi 107, ari naho turasoreza. Zaburi 107 turi kwigana ikigwa kitubwira ngo kwirinda nyakuri. Hano Zaburi 107 umurongo wa 17 kugera kwa 22, ku bafite biriya muzirambure niho tugiye gusoreza. Zaburi 107 umurongo wa 17 kugera kwa 22 haratubwira ngo ibirimarima bibabarizwa ibicumuro byabyo no gukiranirwa kwabyo, imitima yabo ihurwa ibyo kurya iyo biva bikajya, bakegera amarembo y'urupfu, maze bagatakira Uwiteka bari mu byago, akabakiza imibabaro yabo, akohereza ijambo rye akabakiza indwara, akabakiza kwinjira muri rwa mu mva zabo. Abo bishimira Uwiteka kugira neza kwe n'imirimo itangaza yakoreye abantu, batamba ibitambo by'ishimwe, bogeresha imirimo ye indirimbo z'ibyishimo. Baravuze ngo abantu banga kukira mu bikorwa amahame yo kwirinda, bibiri bibagereranije n'ibirimarimo. Ariko ngo ibyo bibi bakora ngo bibagiraho ingaruka z'imibabaro. Ntabwo ari uko abarwara n'abababaye ari abantu bakora ibyaha gusa, bigera ku babi n'abeza. Ikindi kandi tuzirikane ko twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Ubwo bisobanuye ngo ntabwo harwara abanyabyaha gusa, ntabwo harwara abadasenga gusa, nta nubwo harwara abanyabyaha gusa, twese turarwara kuko twese twakoze ibyaha. Nubwo waba usenga nawe uri umunyabyaha runaka, birumvikana? Aho utandukane na wa wundi udasenga, wowe ntabwo wabigize umushinga, ndetse ko abantu b'abasenga babigira umushinga. Iyo uri mu bwoko bw'Imana, ibyaha ntabwo bigira umushinga, bikugeraho bikugwiririye, ariko urabikora ntukihita umukiranutsi. Niho utandukane na wa wundi. Ntabwo dukwiye kuba mu rwego rw'ibirimarima rero, kuko twabonye ko n'ubwenge bwacu bushobora gucura umwijima bitewe n'amahame ya temperance twishe. Iyo twabuze ubwenge rero duhinduka ibirimarima nyine. Impamvu ni uko, ndabaha urugero rufatika, ni uko nk'abantu bakunda kurya ibyo kurya bikonje cyane cyane mu gitondo, bijya byijimisha ubwenge bikabatera gusa naho ubucucama, bitera umwijima mu bwenge. Mu yandi magambo, ibyo kurya bikonje bitera umwijima ye mu bwonko, mu mikorere y'ubwonko. Kimwe n'ibyo kurya bishyushye cyane nabyo bituma ubwonko bukora nabi, kuko bitera umutima gukora nabi, watera nabi rero n'amaraso yagenda nabi, ugasanga ubwonko nabwo bwakoze nabi.
noneho ubwo ukabuhindutse ugeranijwe n'iki ngo nikirimarima nkuko bibiliya ibivuze. Hano baravuze ngo imitima yabo ihurwa ibyo kurya iyo biva bikagera. Buriya nigeze kugira igihe cyo kurya inyama, nigeze kurya nibara abantu bari muri isi bari inyama nyinshi nanjye mbamo. Maze kuba mukuru hari igihe kigeze nohejwe n'abantu twabanaga, ari nabyo bavuze ngo ntukabe muri riri yateraniro ry'abanywi b'inzoga n'abanyandanini bagira amerwe y'inyama. Kubera abantu twakoranaga turi inshuti dukunda kugendana tunabana, bantoje kunywa inzoga kugeza ku rwego aho nageraga ku isaha yo kurya igeze, nkumva umutima uracuramye, numva peti irashize kandi ntari narebana n'ibyo kurya. Impamvu ubwo numvaga nahuzwa ibyo kurya bitewe na za nzoga, bitewe na za nyama. Rero abantu iyo bagize imirire mibi bituma apeti icika. Ni ukuvuga mu yandi magambo, iyo ugeze mu gitabo cyitwa Ubucurabwenge bw'ubuzima, Philosophie de la Santé, batubwira neza ko burya abantu iyo bakunda kunywa inzoga ubwonko bwabo bukena kuri vitamine B, maze apeti igacika, ntibakunda kugira apeti. Kandi mwarabibonye namwe muzabire, abanywa inzoga ntibakunda kugira apeti yo kurya. Kubera iki? Ni uko ubwonko bwabo bakenye kuri vitamine zo mu gatsiko ka B. None baravuze ngo bahurwa ibyo kurya iyo biva bikajya, maze bananirwa kurya bakegera amarembo y'urupfu. Niko ndi gusoma hano muri Zaburi 107, ubwo ni ku murongo wa 18 niho naringeze. Bahurwa imitima yabo ihurwa ibyo kurya iyo biva bikajya, bakegera amarembo y'urupfu, maze bagatagira Uwiteka bari mu byago. Bararwari uwarwaye we ntabura gutakira Imana. Mana umbabarire, Mana unkize, Mana bagatakira Uwiteka bari mu byago. Maze nawe Uwiteka kubera ko atajya amera nk'umuntu ngo akabakiza imibabaro yabo, babitewe no kugomera inama yabahaye, ariko iyo barwaye bakamutakira abakiza imibabaro yabo. Akohereza ijambo rye akabakiza indwara, akabakiza kwinjira mu mva zabo. Niyo mpamvu twabonye ko burya ubutumwa iri shami ryo kwirinda, ishami ry'ubutumwa bwa marayika wa gatatu, rigambiriye koroshya imibabaro y'abari mu isi. Kuko batubwiye ngo yohereza ijambo rye, mu yandi magambo burya ubutumwa bwiza bugomba kuza bunakiza indwara z'umubiri, buza bwigisha inzira wanyuramo ngo ukire ibyaha, indwara y'umutima, ariko nanone bukigisha nuko twakwivura indwara z'iki z'umubiri. Kuko ku murongo wa 20 Zaburi 107 murongo wa 20 yaravuze ngo Uwiteka kohereza ijambo rye akabakiza indwara. Nuvuga ngo ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza, nibwo muti uvura, kubera ko nibwo buza buri kubikwigisha. None abantu ntibabe bakinjiye mu mva zabo, baravuze ngo abameze batyo, niba warigeze urwara Uwiteka akagukiza, niba urwaye ukaba wumva Uwiteka ari kukorohereza. 21:22 baravuze ngo abameze batyo bashimira Uwiteka kugira neza kwe n'imirimo itangaza yakoreye abantu, kandi ngo bajye batamba ibitambo by'ishimwe. Bajye batamba ibitambo by'iki? By'ishimwe. Ngo kandi bogeze imirimo ye bakoresheje indirimbo z'ibyishimo. Ngo bogereshe imirimo y'indirimbo z'iki? Z'ibyishimo. Bajye bogeza. Kogeza ni mu byumba? Nk'abandi bogeza umupira. Abimana bo bajye bogeza imirimo y'Uwiteka. Kibazo ni uko abimana batinya kubivuga, kandi abisi badatinya kogeza ibyabo. Ariko turabwirwa mu Baromi igice cya 16 ngo ubu butumwa bwiza nibunkoza isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Reka rero tukira ahangaha iyi Zaburi 107 umurongo wa 17 kugera kuri 22 turangirijeho. Imana iduhe kuyizirikana, n'ibindi byose twize iduhe kubizirikana. Twigaga kwirinda nyakuri. Mureke dusaba Imana kugira ngo ibidushikamishirizemo, kandi twungure ubwenge n'ubumenyi bwo kugira ngo turusheho kwirinda, turinde impagarike zacu. Uwiteka biduheremo imigisha, ariko twarinze n'imitima yacu, kuko uwirinda yirinda muri byose. Imana iduhe kubishyira mu bikorwa nk'uko bikwiye, tugire kwirinda nyakuri mu izina rya Yesu. Amen. Amen. UBTV, ubuzima butoshye.